Ashimye cyane ni ukuri ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ibaha umugisha cyane abamaze kuhagera sama. Imana ibaha umugisha cyane. Imana ibaha umugisha Muteteri. Imana ibaha umugisha Mukundwa. Abamaze kuhagera mwese muri Lunch ya Fellowship, Uwiteka ibaha umugisha. Ni ukuri uyu munsi tusengeye mu ndirimbo ya Judith Babirye. Ni umugandekazi yararirimbye indirimbo, araririmba aravuga ngo ngwanira ngo nundeke baseka, ngo nusideke abanzi banjye baseka, ngo ni ukuri ngo dore ngo bacukuye imyobo bashyiramo n'amacumu maremare, ngo badashaka ko ngwa muri iyo myobo ngo kugira ngo nzime burundu. Yesu ashimye cyane. Uwo ni we Judith yaririmbye, yaririmbye atabaza Yesu amubwira ngo ndwanirira, niwemere ko abanzi banjye banseka, niwemere ko abanzi banjye banyishima hejuru. Haleluya. Yesu ashimye cyane. Samu, rero nawe hari icyo ushobora kubwira Imana, hari igihe ushobora kugeramo ukabwira Imana uti ndwanira. Muteteri, Mukundwa n'abandi mudukurikirana kuri Woman of Valor, naje kubabwira ngo ukuboko k'Uwiteka, uyu munsi ijambo tugiye gusengera muri ravuga ngo ukuboko k'Uwiteka kuraremera. Haleluya. Ukuboko k'Uwiteka kuraremera. Haleluya, haleluya. Ni ukuri niryo jambo turimo iki cyumweru cyose nk'aba Women of Valor. Turi mu ijambo nk'aba Men of Valor rivuga ngo ukuboko k'Uwiteka kuraremera. Haleluya. Ariko noneho uyu mugandekazi yararirimbye aravuga ngo ngwanirira, ngo nureke banseka, niwemere ko abanzi banjye banseka, niwemere ko banyishima hejuru, ngo bacukuye imyobo bashyiramo amacumu, ngo barashaka ko ngwa mu ngo nkasirana. Ni ikirimi cy'ikigande, ni urugero nka bakabona, barifuza kubona sarabi, barifuza kubona seba, barifuza kubona nshonje, barifuza kubona nambaye ubusa, barifuza kubona nabaye ikirara, barifuza kubona ndi homeless, sinagira homba, barifuza kuba nashomereye. Uyu munsi buri muntu wese ahari ku rwego ariho, kuri leva ariho, ufite abanzi, ufite ibyo urimo guhura nabyo, ufite abagutega imitego. Haleluya. Uyu Judith niko yaririmbye, araririmba aravuga ngo bacukuye ibinogo birebire bashyiramo amacumu, bamuteze imitego. Hari imitego nawe barimo kugutega mwene data unkurikiranye, ariko uyu munsi tugiye gusengera mu ijambo ry'Imana rivuga ngo ukuboko k'Uwiteka kuraremereye. Yesu ashimwe cyane. Nongeye kubiyegereza, ni ukuri nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, kandi ndagira ngo mbakomeze mbabwire ngo nimuhumure. Hari indirimbo nanone abakristo bajya bahimbaza bavuga ngo nimuhumure abera tuzataha.
ariko ni muhumure tuzatsinda. Haleluya, ukuboko kuwiteka kuraremera, ukuboko kuwiteka kuremerera amazi wacu, ukuboko kuwiteka kuremerera ibiduhagurukiye, ukuboko kuwiteka kuremerera ibitugenza. Haleluya, ukuboko kuwiteka kuremerera indwara, ukuboko kuwiteka kubasha gusibanganya ibyo binogo baducukuriye, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera indimi z'abanyamahanga zituvuga nabi, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera udutsiko twirema tuduteraniraho, ukuboko kuwiteka kubasha gusibanganya ibiturega byose. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Uko niko Judith yaririmbye, yararirimbye aravuga ngo ndwanira ngo nubahagahe tobaganya kunsekerera, nubahagahe ko guseka, nutume banseka, nubaha urwaho, nugira kujya ufungura ngo babone intege nke zanjye. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ni ukuri naje kubabwira mwaba umenovalamwe ngo ukuboko kuwiteka kuraremerera abanzi bacu, ukuboko kuwiteka kuraremerera indwara zitugenza, ukuboko kuwiteka kuraremerera iyo myobo baducukurira bashaka ko tugwamo, ukuboko kuwiteka kuraremerera indimi ziturega. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Naje kubabwira ngo ukuboko kuwiteka kuraremera. Haleluya, ni wo mutwe w'ijambo turimo uyu cyumweru cyose. Ukuboko kuwiteka kuraremera. Ababishoboye mujye kuri YouTube channel yacu mukurikirana iyo nyigisho, niyo mwene data mugenzi wacu wo kuyigishije. Ariko nanjye naje kubabwira ngo tugiye kurisengeramo iryo jambo. Ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera kanseri, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera ubushomeri, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera abarozi, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera abanyeshyari, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera karande, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera abanyeshyari, ukuboko kuwiteka kubasha kuremerera ba haleluya, haleluya. Judith yararirimbye aravuga ngo bacukuye ibinogo bashyiramo amacumu baragira ngo ngwemo mbusirane banange. Haleluya, humura ntabwo uzasirana, humura ntabwo uzakorwa n'isoni, humura ntabwo uzaba uko abanzi bawe bifuza kuba, humura ntabwo bazakubona useba, humura ntabwo bazakubona wambaye ubusa, humura ntabwo bazakubona uri ingumba, humura ntabwo bazakubona uri ku gasozi. Haleluya, nimba baravuze ngo ntacyo uzageraho, humura uzakigeraho, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo. Haleluya, ndagira ngo nanone tusenge, turasengera muri Yesaya 45 igice cyaho cya gatatu. Mfite Bibiliya y'Icyongereza iravuga ngo I will give thee the treasures of darkness. Izabaha n'ubutunzi buri ahantu bihishe. Haleluya, peace. Yesu aguha umugisha cyane. Ni ukuri Imana iguha umugisha. Ni ukuri ndimo ndavuga ngo iki cyumweru cyose tugiye gusengera mu ijambo ry'Imana, mu mutwe w'ijambo uvuga ngo ukuboko kuwiteka kuremerera abanzi bacu. Haleluya, Judith babiri yararimbye aravuga ngo bacukuye imyobo bashyiramo amacumu barashaka kagwamo. Haleluya, yararirimbye aravuga ngo ndwanira ngo nubahagahe ko guseka, nutume banseka, nutume banyishima hejuru, nutume banganira n'inzara, nutume badakebwe bambaza nk'Imana yanjye irihe. Haleluya, Yesu ashimwe. Ariko hano mu ijambo ry'Imana muri Yesaya 45 igice cyaho cya gatatu haravuga ngo and I will give thee the treasures of the darkness. Haleluya, ngo nzabaha n'ubutunzi buri ahantu hihishe. Haleluya, ahantu mu mwijima, aho abandi batabona, aho abandi batabasha kugeza ijisho, aho niho ubutunzi bwacu Kristo abutubikiye. Ubwo babona ko tugiye gupfa ariko ubutunzi bwacu burahishwe buri ahantu. Haleluya, ubwo babona bazi ngo baravuga ngo birarangiye, nta yindi nzira, now there is no any other way. Ariko Kristo aravuze ngo hano muri Yesaya 45 ngo nzabaha n'ubutunzi buri ahantu mu mwijima. Haleluya, and the hidden riches of secret places. N'ibintu bihishwe mu ibanga, ahantu h'ibanga. Haleluya, sinzi ukuntu nabyinterpretinga mu Kinyarwanda. And the hidden riches of the sacred places. Haleluya, ubutunzi bwacu hari ahantu buri, nimuhumure. Ubuzima bwacu hari aho bubitse, abana bacu hari ubabitse, ingo zacu hari uzibitse, akazi kacu hari ukabitse, amafaranga yacu hari uyabitse, ubutunzi bwacu hari ububitse. Haleluya,
kuko ni isezerano Uwiteka yaduhaye ni ukuri ni ukuri naje kubabwira ngo dusengera mu ijambo rivuga ngo ukuboko k'Uwiteka uyu munsi wa mugore w'unkurikiranya reka ukuboko k'Uwiteka kuremerera ibyo bikugenza uyu munsi wa mugore w'unkurikiranya reka ukuboko k'Uwiteka kuremerera ubwo bukene bushomeri uyu munsi wa musore we n'inkumi ukuboko k'Uwiteka nikuremerera ibyo bishaka kukurwanya bikurega Hallelujah. Ibidashaka ko wubaka, ibidashaka kumshingira, ibidashaka kubyara, ibidashaka kugira urugo, ibidashaka kuba responsible, ibidashaka kugira icyo ugeraho. Ukuboko k'Uwiteka ni kubiremerera. Hallelujah. Ukuboko k'Uwiteka ni kuremerera imvugo z'abarozi. Ukuboko k'Uwiteka ni kuremerera ibitambo byabo badutambyeho. Ukuboko k'Uwiteka ni kuremerera abapfumu n'abakonikoni. Ukuboko k'Uwiteka ni kuremerera ibyo bishaka. Kwiba ubutunzi bwacu haleluya kuko ijambo ry'Imana riravuze ngo and I will give thee the treasures of the darkness ubutunzi bwacu burahari buri ahantu hihishe ahantu hihishe ahari hari urareba utyo ukabona nanze ubona ariko irahari ri ahantu mu bwihisho ahantu ngo the treasures of the darkness in the darkness haleluya abana bacu barahari hari ahantu bahari karahantu Kristo aba yabashyize gakeya imodoka zirahari amafaranga arahari ubutunzi burahari ubuzima burahari muri ukuri reka mbabwire umunezero urahari agakiza karahari haleluya hanyuma hakongera hakavuga ngo the hidden riches of the sacred places hanyuma rero ngo uzaduha n'ubutunzi burahantu in the sacred places ahantu mu bwihisho haleluya ntihumbura ntabwo uzakorwa n'isoni ntihumbura ntabwo uzasekwa humura ntabwo uzicwa n'inzara humura ntabwo uzasaba humura ntabwo bazaguteraza cyamunara humura ntabwo bazakujyanira n'inzara humura ntabwo uwo mugabo ari bugute humura uwo mugore ntabwo ari bubisemo ahubwo birahari birahari biri in the secret places haleluya biri ahantu h'ibanga kristo ajya afata ibyo bintu byacu akabishyira mu myanya y'ibanga akabishyira hahandi twebwe tutabona ariko bihari hahandi abarozi batabasha kugera hahandi abapfumu batabasha kureba ngo bahetse hahandi abakonikoni badakoze imitwe y'intoki hahandi abacuraguzi batabasha basha gucuragurira haleluya niyo mpamvu uyu muganda kazi Judith yaririmbye aravuga ngo nwanira tobaganya kunsekenera ngo ndwanirira nubahagahe na gato ko kugira ngo banseke nanjye naje kukubwira wa mugore we naje kukubwira wa mukobwa we wa musore we wa mugabo w'unkurikiranye ngo humura ntabwo kristo yakwemera ko dukorwa n'isoni ntabwo kristo yakwemera ko tumwarwa ntabwo kristo yakwemera ko abanzi bacu batwishima hejuru ntabwo kristo kwemera ko baducukurira imyobo ngo tuyigwemo erega arahari erega tubereye maso erega iyo dusenga rumva erega iyo dukomanga babibona haleluya abanzi bacu baragambirira byinshi baraduteranya mu nzozi baraturwanya barashaka kuducukurira imyobo ariko uyu muganda kazi yararimbye aravuga ngo baracukura n'imyobo bagashyiramo amacumu maremare kugira ngo agwemo arangire ubuzima birangire hari igihe rero bavuga ngo arongera ararimba aravuga ngo ndabamwe mikwano tatajya twasekanga ngo kati ibipande biragirira abaraba banonya bumva ikiganda Yesu abafasha abaha umugisha haleluya n'ukuri n'ukuri abo ubona hafi yabo abo wibwira abo ngabo nibo bazavamo haleluya ariko naje kukubwira ngo humura ukuboko k'Uwiteka kuraremerera abaranzi bacu ukuboko k'Uwiteka kuraremerera izo ndwara ukuboko k'Uwiteka kuraremerera abo barozi bashaka kwima ubutunzi bwacu ukuboko k'Uwiteka kuraremerera abo banyamahanga bashaka kutwica batwicisha ibirwara bibi ukuboko k'Uwiteka kuraremerera abo badayimoni bashaka kudusubiza inyuma ukuboko k'Uwiteka kuraremerera abanyamahanga batuteraniraho bakaturega ibyo tutazi ukuboko k'Uwiteka kuraremerera abo biyoberanya biyambika uruhu rw'intama kandi bambaye urwimbwa haleluya urw'ihene nako sori haleluya ukuboko k'Uwiteka uyu munsi ndagira ngo dufatanye wa mugore we haleluya noneho ijambo ry'Imana rikongera rikavuga ngo turacyari kuri 45 igice cya gatatu ngo that thou may know that I the Lord which I call thee by the name
I'm the God of Israel. Hallelujah. Ngwazaduha ubutunzi buri ahantu hihishe, ahantu mu mwijima, in the secret places, ngo kugira ngo babimenye yuko njyewe Imana ari njye Mana we yaguhamagaye kandi ndi Imana ya Israeli. Hallelujah. Ndagira ngo nkubwire wa mugore ngo Imana ya Israeli ifite ukuboko kwaremerera ibyo biguteye ubwoba. Ndagira ngo nkubwire wa mugabo we ngo Imana yaguhamagaye ikaguha agakiza ikagutoranya ifite ukuboko kwaremerera ibyo biguhagaze imbere. Ndagira ngo nkubwire wa mukobwa we ngo Uwiteka wakuremye akakugira umukobwa afite ukuboko kuremerera ubwo busiribateri. Hallelujah. Ndagira ngo nkubwire wa musore we ngo Uwiteka wagutoranyije akaguha agakiza akakuzana akagukura mu magana menshi afite ukuboko kwaremerera ubwo busiribateri icyo gisuzuguriro uko kubengwa ubwo bukene. Hallelujah. Ukuboko k'Uwiteka nikuremerera abanzi bacu, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera bya snails bituza, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera uburiganya, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera indwara, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera ubukota, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera amadeni, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera igisuzugurira, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera bapanini, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera banyamahanga, ukuboko k'Uwiteka nikuremerera utwo dutsiko n'utwo nama. Hallelujah. Sorry n'ukuri bene data, ariko ndagira ngo mbabwire mwebwe mwabagore mwe mumurikiranye, mwebwe mwabameno muvaramwe, ngo ukuboko k'Uwiteka niyo nsanganyamatsiko yacu, niyo turi busengeramo iki cyumweru cyose. Navuze ngo ukuboko k'Uwiteka kuraremera. Haleluya. Ese ni iki cyakunanira? Kurambure iyo kurambuye. Haleluya. Ntabwo mubizi ukuntu umuraba n'umuyaga waje mu nyanja. Haleluya. Ngo Petero ari kumwe ngo abigishwa bari kumwe na Yesu ubwato, ngo babone umuraba n'umuyaga biraje, ngo hanyuma Yesu avuga ijambo rimwe gusa umuraba uratuza. Ndagira ngo nkubwire ngo ukuboko k'Uwiteka kubasha kuremerera izo ndwara, kubasha kuremerera ubwo bukene, kubasha kuremerera ibyo bihe urimo. Haleluya. Ukuboko k'Uwiteka kwaremerera ubwo ibyo byose bigukururukaho. Haleluya. Ukuboko k'Uwiteka kuremerera abanyamahanga, kuremerera abarosi, kuremerera abapfumu, kuremerera abakonikoni, kuremerera abarangi, kuremerera za nyabingi. Ukuboko k'Uwiteka kuraremerera abarangi, kuremerera za karande zitukururukaho ibyananiye ababyeyi bacu. Ukuboko k'Uwiteka kuraremerera twebwe tuzabishobora, ibyo batagezeho ukuboko k'Uwiteka kuraremerera twebwe tuzabigeraho. Amazu batubatse twebwe tuzayubaka, amamodoka batatwaye twebwe tuzayatwara, umunezero batagize twebwe tuzawugira, ingo batubatse twebwe tuzazubaka, abana batabyaye twebwe tuzababyara, amashuri batize twebwe tuzayiga, umunezero batigeze bagira twebwe tuzawugira. Haleluya. Peace ivuga ngo ukuboko k'Uwiteka kuraremera. Haleluya. Uyu munsi wa mugore we turi kumwe, reba icyo kibazo kikuri imbere ukibwire utoya, I have no fear. Ntabwo mfite samu. Uyibwire mutate, uyibwire mukundwa. Peace ibibwire, bibwire utayinda, I don't fear. Ukuboko k'Uwiteka kuraremera. Haleluya. Nacyakunanira nago iyirambuye igakora kuri kanseri, kanseri iraremererwa igacindwa, igaceceka, igacishwa bugufi. Ukuboko k'Uwiteka iyo gukoze kuri sida iratsindwa, ukuboko k'Uwiteka iyo gukoze kuri divorce iratsindwa, ukuboko k'Uwiteka iyo gukoze ku bushomeri iratsindwa, ukuboko k'Uwiteka iyo gukoze ku bugumba ingumba irabyara, ukuboko k'Uwiteka iyo gukoze kudafite ibyiringiro agira ibyiringiro, ukuboko k'Uwiteka iyo gukoze kuri ibi byose byadukururukagaho biratsindwa bigacika. Ukuboko k'Uwiteka kubasha guca umugozi wa karande, nimba mama wawe atarasaziye mu rugo rwawe ukarusaziramo, nimba papa wawe yarapfuye ari mutoya wowe ugasazana n'umugabo wawe, abana bawe bagashaka, abakobwa bawe bagashingirwa. Haleluya. Abana bacu bakagraduatinga. Haleluya, haleluya. Ukuboko k'Uwiteka
ukuboko kuwiteka ukuboko kuwiteka imana yacu ishimwe naje kubabwira mwabagore mwe naje kubabwira mwabakobwa mwe mwabahungu mwe n'abagabo ngo ukuboko kuwiteka kuraremera nduva nduva hari ibyari binzengurutse ukuboko kuwiteka kurimo kuremerera nduva hari ibyari bingose ukuboko kuwiteka kurimo kuremerera nduva hari ibyashakaga kunyambika ubusa ukuboko kuwiteka kurimo kuremerera ibyashakaga gukora ku mugisha wanjye ukuboko kuwiteka kurabiremerera ibyashakaga kwiba ubutunzi bwanjye ukuboko kuwiteka kurabiremerera ibyashakaga kwiba abana banjye ukuboko kuwiteka kurabiremerera ibyashakaga kuza muri marage yanjye ukuboko kuwiteka kurabiremerera haleluya ukuboko kuwiteka kuraremera niyo dutapika turimo gusengeramo ni wo mutwe w'ijambo haleluya hanyuma mwandike mwese mufate ikaramu muri Yesaya 45 igice cya gatatu ngo I will give thee the treasures of the darkness and the hidden riches of the secret places haleluya ndagira ngo mbabwira ngo ni mwikwiheba iduteguriye ifite ubutunzi bw'ahantu h'umwijima ifite ubutunzi buri ahantu hihishe haleluya ahantu hiherereye sufata bibiliya y'ikinyarwanda urabisobanura neza 3 haleluya n'imana itanga n'imana igorora n'imana ifata ubusika burema mikintu n'imana ikiza indwara n'imana ifite ubutunzi bwose ngo ijuru n'intebe yanjye ngo isi n'intebe y'ibirenge byanjye ngo mbese mwanyubakira nzuki haleluya nuko mwuka wera w'imana tubaza ese niki cyananira uwiteka ese niki kuboko kuwiteka kutaremerera mwabagore mwe ese n'ibihe bihe bitaremererwa n'ukuboko kuwiteka ese niki ukuboko kuwiteka kutakoraho haleluya imisokoro amaraso amagufwa imyama byose niyo yabiremye ibasha gukora hahandi igakiza indwara ibasha gukora muri ya nyama ikayikiza ibasha gukora muri bya ibasha kujya muri bwa butsiko muri bwa meeting muri bwa groups ikabutatanya haleluya ibasha kugoba izo ndimi zikubeshyera zikuvuga ibyo utakoze haleluya uko niko Judithi yaririmbye aravuga ngo ndwanira ngo ndwanira tobaganya kunsekerera ngo abayiganye meme yange bagara kunzikiriza haleluya ngo ndabamwe mikwano tatabe twasekanga mbukati ibipande biragirira abaraba banonya haleluya humura mwene data ndagira ngo nkubwire ngo iyo ana ataza kugira Penina ntabwo yari bukikire Samweli natwe ibidihinyuza ntabwo ari ikibazo ahubwo ikibazo ni uko tumenya ko ukuboko kuwiteka kubiri hejuru haleluya ukuboko kuwiteka kubiri hejuru ukuboko kuwiteka kuremerera ubukode ukubaka ukuboko kuwiteka kuremerera amadeni ukayishyura ukuboko kuwiteka kuremerera cyamunara ukanesha ukuboko kuwiteka kuremerera ubushomeri ukajya mu kazi ukuboko kuwiteka kuraprovidinga ukuboko kuwiteka gukinguriza ujya umwanzi yakinze ukuboko kuwiteka gushyira inziraho zitari haleluya yesu ashimwe cyane hari ubutunzi bwacu buri ahantu hari ubutunzi bwacu buri ahantu hari ubutunzi kirisito akubikiye wa mugore we hari ubutunzi kirisito akubikiye wa mugabo we wirira wikwiheba wikwibaza ibyo udafitiye igisubizo urwo rugo ukuboko kuwiteka kurarugufite urugo rwawe rufata urushyira mu kuboko kuwiteka abana bawe bazana ubashyira mu kuboko kuwiteka umugabo wawe mushyira mu kuboko kuwiteka ubutunzi bwawe bushyira mu kuboko kuwiteka haleluya yesu ashimwe cyane kandi ndagira ngo nkubwire ngo uwiteka najya guha umugisha jyufatamo ushinganisha uvuga uti kirisito ibi nabihawe nawe ndabishinganishije dore simbiriye jyenyine nsangiye n'umukene nambitse umupfakazi ngaburiye imfubyi kirisito ukuboko kwawe nikuremerera aba bashaka kunyiba ukuboko kwawe nikuremerera aba barozi bagambirira kundoga ukuboko kwawe nikuremerera bya debile ukuboko kwawe nikuremerera ibisinezi bitwambika haleluya jyakiyesa guha umugisha cyane mugore mwiza
turi mu ijambo rivuga ngo haleluya turimo turasengera mu mutwe w'ijambo n'uwo dufite iki cyumweru cyose n'aba women of valor uvuga ngo ukuboko k'Uwiteka kuraremera ukuboko k'Uwiteka mbabwira ngo mujye kujya kuri YouTube channel yacu murebe iryo jambo muryumvirize neza umukozi w'Imana aho kuyigishije kukuboko k'Uwiteka uburyo kuremera haleluya hanyuma naje nanjye ngo turisengeramo ukuboko k'Uwiteka kubasha kuremerera ibyo byose you are listening wabivugura bizi mfite ibyanjye binzengurutse nshaka kugira ngo ukuboko k'Uwiteka kubiremerere kubitsikamire binanirwa kweguka haleluya nawe rero hari ibyawe ufite na mugenzi wawe uzi muganira ariko ibyo byose uzi wa buri igisubizo bishyira munsi y'ukuboko k'Uwiteka Imana yacu nishimwe ariko hanyuma turimo no gusengera mu ijambo ry'Imana muri Yesaya 45 mu murongo wa gatatu haleluya Jack niwe ndimo mbwira usanze twatangiye uvuga ngo I will give thee the treasures of the darkness and the hidden riches of the secret places that thou might know that I the Lord which call thee by the name I am the God of Israel. Izabikora kugira ngo babimenye neza ko ari Imana ya Israel. Bavuga ngo ari Imana ya Jacob irakomeye. Bavuga ngo ari Imana ya Peace irahambaye. Bavuga ngo ari Imana ya Sam irahambaye. Bavuga ngo ari Imana ya Mukundwa irahambaye. Bavuga ngo ari Mbega Imana ya Muteteri. Bazabikorera kwiyubahisha Imana yacu nishimwe. Bazabikorera kwiyuba Imana izabikorera kwiyubahisha. Izavuga iti reka noturure uyu mugore. Aba bamukwenaga babibone ko ari Imana afite Imana ikomeye. Izavuga iti reka nikize abantu uyu mugabo. Aba bamujyanira intanga izarababone ko ari Imana itanga abana. Izavuga iti reka mbubakire haleluya. Ngo kuko hari ubutunzi bwacu buri in the secret places buri ahantu hihishe ahantu hihishe ahantu tutabona haleluya murabona ukuntu umwuka wera w'Imana akomeye ari umuhanga ari umunyabwenge azi ko abarozi basamye barasamye baratwasamiye bararungurika ibyacu barareba ese uri yageze ku cyo se afite iki ese bararekereje kuko burya hari umugani abanyarwanda baca ngo umwanzi akubaririza nk'umukunzi umwanzi wawe ahora buri gihe akubaza ashaka kumenya aho ugeze n'icyo ugezeho ariko Kristo akabireba neza umwuka wera w'Imana akaturebera yarangiza agafata akabifata ubutunzi bwacu akabushyira ahantu hiherereye haleluya Samu Yesu aguha umugisha cyane agafata abana bacu akabashyira mu bwihisho agafata ingo zacu akazishyira mu bwihisho agafata amafaranga yacu akayashyira mu bwihisho agafata ubuzima bwacu akabushyira mu bwihisho agafata amarage zacu akazishyira mu bwihisho agafata bya bindi byose bahigaga akabishyira in the secret places haleluya Imana yacu ishimwe and I will give thee the secret of the darkness haleluya ibintu biri ahantu hihishe haleluya mwibanga ahandi aho abarozi batabasha kugera aho abapfumu batabasha kugera aho abakonikoni batabasha kugera aho abanyeshyari batabasha kugera aho abakwena batabasha kugera aho abavuma batabasha kugera aho niho Kristo afata agahashyira ibyacu akahashyira amazu yacu akahashyira amafaranga yacu akahashyira abana bacu akahashyira abagabo bacu haleluya haleluya bagatangira kubazanya ngo ariko ruriya rugo rwo rubigenza rute ariko uriya muhungu wagenda tuko mbona asa neza ko mbona amera neza kozi ko akorera udufaranga duke wabikora ate ko aba ameze neza umva satana ki umva imana ikimana makuru kwa satani haleluya afite ukuntu afata ibyacu akabishyira mu ibanga haleluya ariko kugira ngo ukuboko kwe kubiremerere haleluya ukuboko k'Uwiteka ndagira ngo mbabwire ngo kurabiremerera nimuhumure tugiye gusenga tubwire imana ngo mana reka ukuboko kwawe kuremerere ibyo ngibyo meshoning ibyawe nanjye na meshoning ibyanjye ukuboko k'Uwiteka kubiremerere imana yacu nishimwe n'ukuri n'ukuri dusengeye muri Yesaya 45:3 haleluya ariko turi mu mutwe w'ijambo iki cyumweru cyose uvuga ngo ukuboko k'Uwiteka kuremerera abanzi bacu haleluya Imana yacu nihimbazwe
mwuka wera w'Imana tuguhaye icyubahiro tugushimiye ineza yawe tugushimiye ubuntu bwawe tugushimiye gukomera kwawe mwuka wera w'Imana turagushima kubwo ijambo ryawe turagushima kubwo umwanya mwiza waturemeye nyaguhora ku ngoma w'Imana turavuze ngo uyu munsi aya manywa y'itariki itariki ya 31 tujya gutangira itariki ya mbere y'ukwa gatandatu turaguhamagaye mwuka wera w'Imana turavuze ngo reka ukuboko kwawe kuremerera abanzi bacu reka ukuboko kwawe kuremerera abanzi bacu reka ukuboko kwawe kuremerera ibitugenza tutazi reka ukuboko kwawe kuremerera abarozi bashaka kuturoga reka ukuboko kwawe kuremerera abapfumu batujyana mu bapfumu reka ukuboko kwawe kuremerera udutsiko tutwicaraho tukatuvuga reka ukuboko kwawe kuremerera abatuvureba atubeshyira reka ukuboko kwawe kuremerera kanseri reka ukuboko kwawe kuremerera endocrine diseases ibyo byose twita incurable diseases reka ukuboko kwawe kuremerera diyabeti reka ukuboko kwawe kuremerera asima reka ukuboko kwawe kuremerera covid reka ukuboko kwawe kuremerera za karande reka ukuboko kwawe kuremerera abanyamahanga reka ukuboko kwawe kuremerera abaducuraguraho reka ukuboko kwawe kuremerera abashaka kwiba imigisha yacu reka ukuboko kwawe kuremerera ibishaka kwiba ubutunzi bwacu reka ukuboko kwawe kuremerera ibishaka kwica umunezero wacu reka ukuboko kwawe kuremerera abanyamahanga reka ukuboko kwawe kuremerera abaduteza ubugumba reka ukuboko kwawe kuremerera abaduteza divorce reka ukuboko kwawe kuremerera abaduteza bapenina reka ukuboko kwawe kuremerera abo bose batishima hejuru reka ukuboko kwawe kubaremerera imana reka ukuboko kwawe kuremerera ibyo biturenga reka ukuboko kwawe kuremerera amadeni reka ukuboko kwawe kuremerera ubukene reka ukuboko kwawe kuremerera feri at the age of breakthrough reka ukuboko kwawe kuremerera spirit of poverty reka ukuboko kwawe kuremerera spirit of sickness and diseases reka ukuboko kwawe kuremerera spirit of hallelujah hallelujah rejection reka ukuboko kwawe kuremerera mwami imana spirit of stagnancy reka ukuboko kwawe kuremerera mwami imana spirit of jobless reka ukuboko kwawe kuremerera spirit of barren hallelujah barrenness reka ukuboko kwawe kuremerera mwami spirit of rejection ukuboko kwawe ni kuremerera indwara zose ukuboko kwawe ni kuremerera ibyangiza abana bacu ukuboko kwawe ni kuremerera ibyica abana bacu b'abahungu ukuboko kwawe ni kuremerera ibyica abana bacu b'abakobwa ukuboko kwawe ni kuremerera ibyica abagabo bacu ukuboko kwawe ni kuremerera ibyica abagore bacu ukuboko kwawe ni kuremerera ibirwanya akazi kacu ukuboko kwawe ni kuremerera ibirwanya amafaranga yacu ukuboko kwawe ni kuremerera ibidashaka ko tuva mu bukode ukuboko kwawe ni kuremerera ibidashaka ko dutunga amamodoka ukuboko kwawe ni kuremerera ibidashaka ko tubyara tugaheka ukuboko kwawe ni kuremerera ibidashaka ko dushaka tukagira ngo ukuboko kwawe ni kuremerera ibidashaka ko dusazana n'abagabo bacu ukuboko kwawe ni kuremerera mwami imana ibyo byose bituzengurutse oh hallelujah ukuboko kwawe ni kuremerera mwami ukuboko kwawe ni kubiremerera ukuboko kwawe ni kubiremerera ukuboko kwawe ni kubiremerera baderira ukuboko kwawe ni kuremerera bapenira ukuboko kwawe ni kuremerera abanyamahanga ukuboko kwawe ni kuremerera abashura ukuboko kwawe ni kuremerera abicanyi ukuboko kwawe ni kuremerera mwami imana ibyo byose bituzengurutse hallelujah ukuboko kwawe ni kubiremerera Imana yacu nishimwe kandi himbazwe urakoze mwuka wera w'Imana urakoze kukuboko kwawe kuremereye indwara urakoze kukuboko kwawe kuremereye indwara abana banjye bakaba bakize ndetse n'abandi barwaye bari hirya no hino urakoze kukuboko kwawe kuremereye ibyo byose mwami uzi njyewe ntashobora kuvuga ngo ndangize uzi mwami Imana biri mu ngo z'abantu uzi biri mu miryango y'abantu uzi bikorera ku kazi aho dukora ukuboko kwawe kose ni kubiremerereye Yesu ukuboko kwawe ni kubiremerera mwami ukuboko kwawe ni kubiremerera haleluya kuko ijambo ryawe riravuze ngo uzaduha ubutunzi buri ahantu hihishe ngo duhe kugira ngo babimenye kuri Imana ubikorere kwiyubahisha ubikorere kugaragaza kuri Imana ibendera ryo kunesha nirimanikwe mu buzima bwacu nirimanikwe mu ngo zacu nirimanikwe ku bana bacu nirimanikwe ku batware bacu nirimanikwe ku bagore bacu
Nerima niko kubavandimwe bacu igiburinzi n'ubudahangarwa iryo kugimera tudasubira inyuma iryo gutsinda tudatsindwa iryo kudakorwa n'isoni iryo kunesha tukagenda amahanga iryo kurabagirana n'inyenyeri yacu n'isime n'izina rya Yesu Kristo ayiwera w'inazareti Imana erega ijambo ryawe riratubwiye ngo uzaduha ubutunzi buri ahantu in the secret places in the darkness of hidden places uko niko ijambo ryawe ritubwiye kandi uri Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo usohoze ibyo wavuze byose nutatutabara nawe wadutabara nutaturwanirira nawe uri buturwanirire nutatuvuganira nawe utuvuganira nutadutwikira baradukwena nutaduhisha baratujyanira n'inzara ayiwe Mama Imana yacu uko niko babige yavuze ngo baracukura ibinogo bagashyiramo amacumu maremare ngo kugira ngo tugwe muturangire ariko Mwami Imana yacu reka bifuza ko babona duseba babona twubashywe Mwami abifuza kubona tusekwa babona turatwikiriwe Mwami abifuza kubona tunaniwe babona turakomeje Mwami abifuza kubona dukodesha babona turubatse Mwana abifuza kubona tugumbaha babona dukikiye abana Mwana abifuza kubona tudivosinga babona turubatse turashaje dusazanye n'abatware bacu dusazanye n'abagore bacu tubyaranye abana b'imimaro abana bacu bazaba imitwe ntibazigera baba imirizo ingo zacu zijya zihora zari izambere zubatse kandi zubakike mw'izina rya Yesu Kristo urakoze mwuka wera w'Imana umutima wanjye uragukunda mwishingikirijeho Mwami ndabizi ko nawe wakwiringiye ngo akorwe n'isoni Mwami ngo kuko bava amasezerano n'abavu ngo abo nibo bazakorwa n'isoni ariko ntabwo tuzakorwa n'isoni tuguhaye akari mwuka wera rwana n'ibyo birwana natwe hagurukira ibyo biduhagurukiye endi ingabo nini n'intoya wimirira ibyo bitugenza icyo dufite rimwe rukumbi gikiziriya ntare Mwami abana bacu bakiziye intare abagabo bacu bakiziye intare abagore bacu bakiziye intare ingo zacu zikiziye intare akazi kacu gakiziye intare ubugingo bwacu bukiziye intare imibiri yacu ikiziye intare dukize Mwami Mama marayika w'Uwiteka nagenza abarozi baturoga nagenza abapfumu badupfumaguraho nagenza abacuraguza baducuraguraho nagenza abadutongeraho ibibibi nagenza abaducukurira imyobo nagenza mu izina rya Yesu Kristo ndavuze ngo Mwami Imana reka imigambi y'abanzi bacu ibimfabusanya guhora ku ngoma ibyo batugambiraho n'ibidusohorezaho ibyo bibwira n'ibidusohorezaho reka imigambi y'abipfi idasohoye reka imigambi y'abipfi idasohoye reka imigambi y'abipfi idasohoye ntibazigere babona tunaniwe ntibazigere babona duseba ntibazigere babona dukorwa n'isoni ntibazigere babona tunanirwa tujyanira nk'isara oya mwuka wera w'Imana urakoze Mwami urakoze Yesu turagukunda Mwami amaraso yawe nadutwikira amaraso yawe natwikira abana bacu amaraso yawe natwikira abatware bacu amaraso yawe natwikira abagore bacu amaraso yawe natwikira abasaza bacu natwikira abakuru bacu n'abarumuna bacu natwikira abaramu bacu natwikira abaramukazi bacu natwikira imiryango tuvukamo n'iyo twashatsemo amaraso yawe natuvuganire amaraso yawe nadushyigikire amaraso yawe natuburanire amaraso yawe nadutsindishirize amaraso yawe mwuka wera reka ukuboko kwawe kuremerera reka ukuboko kwawe kuremerera ibyo byose reka ukuboko kwawe kuremerera ibihe bibi reka ukuboko kwawe kuremerera indi mibi reka ukuboko kwawe kuremerera udutsiko tubi reka ukuboko kwawe kuremerera abanyamahanga y'izina rya Yesu Kristo urakoze mwuka wera w'Imana urakoze mwuka wera w'Imana urakoze kubwa favor dusizeho urakoze kubwa protection yawe urakoze kubwa provision yawe urakoze Yesu y'izina rya Yesu Kristo amen amen shalom hallelujah Yesu ashimwe cyane no kuri bene data Imana ibaho umugisha samuga kuri Imana iguha umugisha peace Imana iguha umugisha Jackie muteteri mukundwa mwese abashoboye kuba live Imana ibaho umugisha nikibagirwe imirimo umuhate wanyu imbere yayo kandi uyu munsi ndavuze ngo ukuboko kuwiteka kuremerera ibyo byari bimaze iminsi bibazengurutse ukuboko kuwiteka kuremerera uwo musozi wanze kubava imbere ukuboko kuwiteka kuremerera iyo myobo bari bamaze kubacukurira ukuboko kuwiteka kuremerera izo negative words bavuze ku buzima bwawe ukuboko kuwiteka kuremerera ku kanwa kakuvuga nabi haleluya
Yesu wacu nashimye cyane n'ukuri Imana ibaha umugisha ndabinginze rero bakundwa nujya kujya kuri YouTube channel yacu ni Woman of Valor Show Rwanda umugore w'umunyembaraga naba n'abagore bisobanukiwe n'abagore bamenye Kristo n'abagore bavuye mu byaha n'abagore babaye imbata za Kristo n'abagore bemeye guhindura amateka ku bwa Kristo n'abagore batakijya mu mazimwe n'abagore batakijya mu matiku n'abagore batafite umwanya wo kwangiza oya ahubwo n'abagore basobanukiwe neza ko Kristo ari maso abereye maso ukomeye n'uworoheje ari Kristo urwana intambara ari Kristo ufite ukuboko kuremerereye mujya kuri iyo YouTube channel yacu mukore subscribe mukore share liking mudukunde nimba mushobora kuwakinga ibintu by'indayi n'abasinzi n'abacuruzi moji na wande why not we twebwe dusplitting the gospel the word of God tuvuge by'ubwami bw'Imana duhumurize imitima yari igiye kwiyahura icitse intege haleluya mugende rero musharinga ku mbuga zose mubaho hariho inyigisho nshya yagiyeho nababwiye ngo turi mu ijambo rivuga ngo ukuboko kuwiteka kuraremereye ndabinginje nongeye kubakumbuza ngo mugende mwumve iryo jambo twebwe tuba dufite agasite iminota mikeya tugomba kuyigiramo ijambo tukanayisengeramo ariko noneho take your time during your free time take your time watch that video nurangize sharing igere kuri benshi uyu munsi umugore wari ugiye kwiyahura amenye ko kuboko kuwiteka kuremerera icyo cyashakaga kumwiyahuza uyu munsi umuhungu wari desperate amenye ko hari ukuboko kuwiteka kwaremerera ibyo bihe byanze kumuva imbere imana yacu baho umugisha turabakunda n'ejo tuzongera aya masaha tuzaba tukiri mu ijambo rimwe rivuga ngo ukuboko kuwiteka kuraremera haleluya turavuze ngo shalom God bless you haleluya